uyu mupfakazi dore nguyu tumaranye imyaka myinshi mu butumwa mbaho ubuhamya ubu abaporosi batanze bamuguriye ikibanza cy'ibihumbi kimwe cya miliyoni abaporosi bamwemeye ko bagiye kuyimwubakira ntimuri abaporosi mutwaye isanduku y'imana si umwizero umaze imyaka nk'itanu nk'ubu butugorobe abo bapagani barutuye umuntu turasigana mukabesha amahanga ngo mutwaye isanduku y'imana ntayo kuko icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa ntibakarabira imbere Yesaya 58 ngo idini itari yazanira isurutse ibyo ntapfakazi rikamufasha mu mibabaro yabo ibyo ntabwo biri ku mitwe yanyu icyo ntimukibeshye abapfakazi mugiye kuzakazwa amaraso yabo ni benshi cyane batanga amafaranga mukajya kuyikoreshereza imitungo yanyu batanga amafaranga mukajya kuyagaburira abana banyu batanga amafaranga ngo mukabeshe ngo mugiye kuyakoresha imfubyi n'abapfakazi sibyo none abahamugani nk'uko ibyanditswe bibivuga abo bapfakazi muhigo muri gutanga ngo mwagiye gufasha icyo ni ikigomazo wabo rwose umuntu wese akimfasha musize bene bemeswe mu butumwa basaziye mu butumwa abapfakazi bakaruha abapfakazi tukitunga tukikora tukigera dute tukigwariza ntimutubere mukareba ba bandi mu guhamagara ngo mugwize ikirongo ngo mwabonye ngo abizera ubwo si ubutumwa ubwo burapfuye mungere mbibabwire muri hano ubwo ni ubutumwa bupfuye ahubwo ngo idini ritaryarya rishitumye imfubyi n'abapfakazi bari kumwe namwe ahubwo imana ishaka abagabo n'abagore buzuye umwuka bagakiza imitima y'abantu Pawulo yageraga ku mupfakazi agafata isuka akamuhingira Pawulo agahora akawuhugura ukamutunga mu murimo murajya kunya itorero dore ngibyo ribahaye amabwiriza murajya gusoma ngibyo itorero ribahaye amabwiriza kuko ubu butumwa ngo yuko mwize za teoloji kuko mwize mufite kujijuka mu bwonko maze mugendere ku mafaranga yanjye njye w'umupfakazi mujye kuyarimana banganyishiriza abantu mugende mubashuke nimuhara kubashuka njyewe hasigaye nambaye ubusa ngo natumye abajijutse ntabwo ari byiza reka ndangize ndangize kandi buri muntu wese ukure ni iki murenge wacu buri ni iki twagezeyo tugenda twiririmbira tubwiriza abantu tugezeyo igitifu w'umukuru atubonye ati nawe urimo ambwira ngo ndimo ati ubu nguwe ho wakiye ni njye wabakiye ati wabonye ibiryo bibaga muri iyo ti ntabibonye ati wabonye amatara akwiyeho ntabibonye reka njye bange ati none se bakuruta iki ntibaze nawe ikintu bantanije ndi kuvuga mu cyeza twari turi kumwe pe bati rero mukecuru baratanga tanga 5,000 byo muri leta nibyo bari bari kugushakaho kugira ngo gakuvemo ati wigire gusenga itifu naramubwiye ndi kwizera kwa gisike kugwa amafaranga aba bagabo n'abantu batihe ati none bati 5,000 nibyo turananirwa gutanga ntizemeze ingingo niba ntanze ubuhamya ndi kumwe namwe mu rugo rwanjye narusize muze mujye mu nzu y'imbohe mukubitwe ibiboko mumenye kuko n'agakiza mutazakabona mutakurizwe abakobwa bo mukabyaza bati cyo kwa n'umubyeyi uko ahagaze natwe niko duhagaze batababaga kugiheho aho muzatujyana naho muzatukura naho muzadutane twasi twarahagaze gitifu aramuga ati dore mufashe moto yanjye mukecuru nti atendagiye ati nsanga amafaranga wayihaye mu mugabo w'umurezi w'amashuri ati numara kuyabaha akiva guhiranga mu muzahanu wigende gitifu moto ati cyo babagabo basigara bantatuza se kwa bibi musigara mu ntanzu mutiweka tuyatange ndakubwira ngo ingene muyatanga sinzongera kubakira tata we epifu yaravuga ati kwizera kwa wa mugani nsanga ari uko kugura amafaranga Satangira kwibuka gushaka intumwa z'abakirije.
chaka bainyura nyamari kie chabo chara ngiye Benjiba nani wapitiramo mazebashi kiringiro chabo mulikana jari kisha wabo kanina mugingwa wapite Menyaneza Yuesha kwawo Watamuranwa Mubuma Ijo vitarija Zora chuti Patumanzuro Witiremo Vamwe watatangira kwi Ushaki numaza wakijije Zazini wa shaka wa hinyura Nyamari kiecha uchara ngije Icho kie kita lichangira Ni mita lichiri wakura Nija yesu liwa mangara Ngaoli muzetu wonu mwarangije n'ibyacu umva mu byukuri twese dushaka iki twese dushaka numva imina kingahe vuga vuga turi ni kugura dusoma riba somo ryo muri satani Questo è quello che ti dice. Comandi sono stati invece. Ci mi dava tanto. Io stavo. Non ti è caduto da solo come stavo a voi. E se non ti andrò di fondare. Anche a cuore ti ho tirato. A capo di più pure un po' bene molti mauri a capo di scelta bambi a capo di più pure un po' bene molti mauri a capo di avanti un po' ntagirire di denari mugenzi hasho ni kutini umuturanyi kumumaso yi n'umenya gisuzuguriro arahinyuka ariko batinya uwiteka arabuba bityo yarahiriye naho cyamugirira nabi ntiyifuza ngo ntabwo uretse feza kubona indamuzirenze urugero cyangwa ntiyemere ko ibiguzi bitari kurubanza ngo ugenza cyo ntakanyeganyizwa seja mu ry'imana riri hagati muri twe yewe ndabahora ubuhamya nashimye ndashimye imana cyane kuko mu mpande zose twazumvise kandi natwe turi abantu ko ngo abagore ari inzanza zoroshe koko muje mutwihanganira ariko natwe dufite ubwo buri muntu wese azajya yivugira ibye ntitugere imbere ya rwa rukiko aho uzabona ngo ba safari ngo ba diyogeni ngo ba sebanani ngo batugiye imbere ntitutihitiramo yewe ibi bintu byaje kera cyo kurantangira kuko ntangira ubugorozi dutangirana n'abo bavuguruzi bamaze kubirukankana nigihe uhagurutse funga mbere n'umukwe wanjye arimo nubaha ubwo yumvishije n'ibi yanzeka ndavuga nti mu by'ukuri mwe kwica amahame tubwira bariya bavuguruzi tuti mwe kwica amahame dufite amahame muri kwica ni uko muri guhamagara abantu bari kubabwira ibyo mwakoze mukanga kubyemera ahubwo mukirukana abantu ngo ntibavuge ubwo tubatoranyije gutya ngo tugiye gukora gahunda yo kuvana ibigawa mu bishimwa ngo nubivanamo ariko muri Yeremiya havuga ngo uzaba nk'akanwa kanjye bakakugarukira ariko ntukabagarukire duhagarara neza kuko turagenda nta materaniro twirukanka ngewe n'ibyo wahagurutse muri vuba nawe uri muntu uri inyuma birukanka ahantu nateraniye bwa mbere ni kwa bizimungu ntibeshe se ko biri twigishwa n'aba bagabo n'aba wa mugabo wagiye muri Kongo ni inde Imana nagiyeyo kuko mpate kigabaga ari maremare ngenda ni njyewe sinzi gusaba amatike mu itorero
Ni Viane
n'umugabo ngo nibatise sibo babandikiye imishahe ndetse nzi kwandika mishahe barambahiye bati kuri telefoni bose twari guteranira ahangaha bati kuri mishahe bati ufite amayinite ndababwira ngo barayavugara hano bandikiye ninzengabo rwose yambereye umugabo mwiza pe arampamagara ati kuri mishahe ndayibonye ntimana ishima nabereyo narampamagara ntarahamagaye bigati ubwo ati noneho ninzengabo niwe watanze n'uyu munsi wo kwa gatatu darasa ku ntego niba iminota yange ntari kuyimara bamaze kuza bamaze gutaha twategereje iminsi ndashima imana kimwe imana ihabwa icyubahiro none mu by'ukuri batubwiye ku mpande zose aho buri muntu wese turamuvugamo icyaha n'undi tumuvugemo icyaha nk'uko batubwiye bati kuko buriya igitumye bariya bantu banjirije ba mbere batsinze urugamba mbere nuko batihujije n'isi Eliya witwa Ishuri muramubona ibyamubayeho Eliya witwa Yohana ubu twageze mu butayu dukora ibintu kugira ngo n'amaso y'imana imana igiye kudukuraho amaboko biriya bintu twanihaye byo mu butayu nta naho bihuriye na Eliya ubu turi Eliya wa gatatu siko biri Eliya witwa Ishuri yagiye gukora ibyo mu gitambo Eliya Yohana ntiyigeze aje gukora ibyo mu gitambo mumenye uko bahahuye mumenye uko aho hose hahungiwe dore ikibazo kiri muri buno butumwa nta mafaranga ni umutungo ni ubutunzi ntabwo mwabuhamagarirwa mwahamagariwe kubwiriza ubutumwa nk'uko bahuza bariya batahu bakoze pawuro yaravugatiye inka z'umurimo w'imana ntawusonga ntagorerwa iki atariko inka z'umurimo w'imana ntawumaye gusonga nzagorerwa ubu twasoma sibyo ntakagira utwari ubu ngendanye n'abagabo bagiye bantu inyuma y'inzira benshi cyane ariko imana kuri ikinkomeje ndayishimira none ubutumwa ibibina by'amafaranga by'abapfakazi abapfakazi mugiye kuzakazwa amaraso yabo ni benshi cyane batanga amafaranga mukajya kuyikoreshereza imitungo yanyu batanga amafaranga mukajya kuyagaburira abana banyu batanga amafaranga ngo mukabeshe ngo mugiye kuyakoresha imfubyi n'abapfakazi ubu twese turi abapfakazi nk'iyi nzu mwicaye murayubatse ndi umupfakazi usabye n'itorero ngo ni nk'ubufasha ndavuga ngo ufite abakwe b'abakire narabasubije ngo basha abakwe banjye nabashingiye abana ngo ntabwo nabashingiye kugira ngo bamfashe mu mbi yanjye ni nabo bafite ingo zawe iyi nzu nayubatse tugitse cyane kandi ndi kumwe nawe tuzaza bacu ariko sinacitse intege nge narakomeje sibyo none abahamugani nk'uko ibyanditswe bibivuga abo bapfakazi muhigwe muri gutanga ngo mwagiye gufasha cyo ni iki kuko mpamvu aho rwose umuntu wese akifashe wasize bene siko mu butumwa basaziye mu butumwa abapfakazi bakaruha abapfakazi tukitunga tukikora tukigera dute tukigwariza ntimutureye mukareba ba bandi mu guhamagara ngo mugwize ikirongo ngo mwabonye ngo abizera ubwo si ubutumwa ubwo burapfuye nongere mbibabwire muri hano ubwo ni ubutumwa bupfuye ahubwo ngo idini ritaryarya nirisura imfubyi n'abapfakazi bari kumwe namwe ubuzi nagwariye hano ni ukuri ndashima imana bansuye ni n'abapagani kandi kuko nageze ku rupfu pe mama jo sinageze ku rupfu pe n'abahamagaraga narize n'abongubu n'abo bapagani n'uriya muyobozi muramuhamagaye ababwije ukuri kuko niwe uyu mudugudu wose guhararize kuko mpfuye simbafite se muri nk'abasaza banjye ngo muri muri kurara byiruke uyu mupfakazi dore nguyu tumaranye imyaka myinshi mu butumwa mbaho ubuhamya ubu abaporoso batanze bamuguriye ikibanza cy'ibihumbi kimwe cya miliyoni abaporoso bamwemeye ko bagiye kuyiyubakira ntimuri abantu ntimuri abaporozi mutwaye isanduku y'imana sumwize maze imyaka nk'itanu nk'ubu butugorozi abo bapagani barutuye umuntu turasigana mukabesha amahanga ngo mutwaye isanduku y'imana nk'ayo kuko icyo ni ikinyoma cyambara ingufu ajye bakarabira imbere yesaya mirongo itanu n'umunani ngo idini itariyarya ni irisurutse ibyo nta mupfakazi rikamufasha mu mibabare yabo ibyo ntabwo biri ku mitwe yanyu icyo ntimukibeshye ngo hagire uva hano yirariye bitigayikora nk'inshingano ngo ni nk'itorero ngo ndayikora ntayo iyo ntayo nk'uko babivuze
kuko ni nyandiko zibivuga ngo wirata yirata uwiteka kandi iyo mumaze gukora n'umurimo w'Imana ngo wese yagombye ubu uyu mugabo namfashe azahabwa ingorane kuko batuma rero ngo tubahaye ibihumbi miliyoni ngo mugiye kudufashiriza mukagenda mukabyirira ntabwo ari ku butumwa bwacu bw'Imana buvuga ahubwo ngo dore umuntu uhagaze neza ngo afashe uriya mupfaka azi gukomera ubushobozi ikamba ryanjye rinzeho nuriya bafashe uriya ibyo bintu mutari mwabikura mu ngo ubugorozi ngo mutari ngo mukore nka Yeriya nk'uko ba Yeriya bakoze na n'isaha muracyavuna icyubusa na n'isaha bene data muracyavuna icyubusa none se ubwo niba tubikoresha Imana Imana niyo Imana irabeshwa Imana ntibeshwa Imana ine uzwi izuba ibyo mubimenye ahubwo Imana ishaka abagabo n'abagore buzuye umwuka bagakiza imitima y'abantu Pawulo yageraga ku mupfakazi agafata isuka akamuhingira Pawulo agahora akabuhugura ukabutunga mu murimo murajya kunya itorero dore ngibyo ribahaye amatike murajya gusoma ngibyo itorero ribahaye amatike ubwo ubutumwa ngo yuko mwize za teoloji kuko mwize mufite kujijuka mu bwonko maze mugendere ku mafaranga yanjye njye w'umupfakazi muje kuyarima banganyishiriza abantu mugende mubashuke nimuhara kubashuka njyewe hasigaye ntambaye ubusa ngo natumye abajijutwe ntabwo ari byiza reka ndangize ndangize kandi buri muntu wese ukure ni iki none ko kwize impande zose n'abo bayobozi nk'uko babivuga ntabwo abayobozi na n'isaha ngo uyu mukiza kuki turi kumwe mwahereje na mpuza w'umugabo n'indi bose ko na bose ko nazanye igiterane nabo mukabyaza mumaze kukizana mu gituri wanjye twateranije byo kurya turanije kubitera aba bagabo twanzuza ndanze kandi ariko ntacyo ntanze nabo bayobozi n'udupapuro bari baduhaye ngo basome n'amarangamuntu turayafata yose tuyajyana iwe abagabo ntabakire babwirije rero ko icyo mwahamagariwe nicyo kuvuga hey amadeni gatari muri gahunda gahunda gatya kandi n'umuntu ukuriya munyagatolika wiyemereye kwicisha bugufi agiye kugiye kumubonayo uwarindagiye gucya akaburiro naho twe turi guca amateka twaraje igihe turi kwiga mu gitondo icyuma cyacu bose bose kwagihagaze imbere tugiye kubona tubona gitifu akagararaje yamukabwa na mama gati aje kumara iki ndabivuga ku mugaragaro gitifu yaraje akimara kugera ko arabamusha cyane kandi atubwira ngo ko gushikira nakoze iki ati wakenda gusa nakoranije na mubuka n'amabiri ngomba barera rero uretse uriya mugabo uhagaze imbere arangize kiriya kibwirizwa amaze utubwire pe buriya rero gushira amanga ni byiza kuko mugiye gukubita mushinya buri mutifuza muri leta ntabwo ubu butumwa bwaje ari ubwo kubasiga amavuta bwaje ari ubwo kutucyamura turagiye turarangije ati ngiye kubaja tutireka noneho duhishije ibyo kurya ntitwagenda tutariye turindire tubanze tubirye turabirya turangiye kubirya sengaho wa mukiza twaje kumwe baradushyira baduha impera gutabarana y'amanga muntu yacu wo ku murenge murenge wa tuburiririye twajezeyo tugenda twiririmbira tubwiriza abantu tugezeho igitifu w'umukuru atubonye ati nawe urimo abigira ngo ndimo ati ubu niwe wa wakiye ni njye wabakiye ati wabonye ibiryo bibagaburiye ati nabibonye ati wabonye amatara akwiyeho ntabibonye ntabwo abandi ati none se bakuza iki ntibaze nawe ikintu bantanye iki ndi kuvuga mukeza twari turi kumwe te bati rero mukecuru baratanga atanga ibihumbi bitanu byo muri leta nibyo bari bari kugushakaho kugira ngo gahuzemo ati wigire gusenga itifu naramubwiye kwizera kwa zisi kigurwa amafaranga aba bagabo n'abantu batisehe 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 ibihumbi bitanu nibyo turananirwa gutanga ntizemeze ngewe niba ntanze ubuhamya ndi kumwe namwe mu rugo rwanjye narusize ngo yuze mujye mu nzu y'imbohe mukubitwe ibiboko mumenye kuko n'agakiza mutazakabona mutakubizwe twahagiza bananga babakobwa bo mukabyaga bati cyo ko ari umubyeyi uko ahagaze natwe niko duhagaze